imyaka 60 irashize atanze. Niki cyahitanye umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa? Imyaka 60 iruzuye, urujijo rukiri rwose ku rupfu rw'umwe mu bami bategetse u Rwanda mu bihe bikomeye. Umwe mu bashyizwe mu ntwari z'igihugu kubw'umuhate we ngo u Rwanda rubone ubwigenge buboneye nubwo yatanze atabigezeho. Umwami yahagurutse Nyanza ku wa gatanu tariki ya 24 Nyakanga, yerekeza Bujumbura aho yaragiye guhura na guverineri wa Rwanda Urundi n'abandi bayobozi b'Ababiligi. Bivugwa ko umwami Rudahigwa yagombaga kuva i Bujumbura afata indege imujyana New York gusaba runo ubwigenge bw'u Rwanda. Amaze kugera i Bujumbura mu gitondo cyo ku wa gatandatu tariki ya 25 Nyakanga, byabaye ngombwa ko ajya guhura n'umuganga w'Umubiligi Dr. Vink. Rudahigwa niwe wari warayasabye ko yahura na muganga. Amaze kugera kwa muganga Dr. Vink, yamuteye urushinge rwa penicilline. Umwami amaze gusoka kwa Dr. Vink, yahise yikubita hasi agwa igihumure mu mwanya muto aza gutanga. Rudahigwa yazize iki? Bivugwa ko Ababiligi bashatse kujya gupimisha ikishi umwami Rudahigwa. Umwamikazi Rosalie Gicanda n'umugabekazi Kankazi bakabyanga nyuma yo kumva ko babanza gufungura umurambo. Kigeri wa gatanu Ndahindurwa wasimbuye mukuru we ku ngoma n'umwe mu bemeje ko Rudahigwa atazize uburwayi. Nk'uko biri mu gitabo Images of Royal Rwanda from the Colonial Period cya Stewart Addington St. David, cyanditswe ku bufatanye n'umuryango King Kigeli Foundation, nyakwigendera Ndahindurwa yavuze ko Rudahigwa ajya kujya i Bujumbura nta ndwara n'imwe yari arwaye. Yagize ati Mutara yashakaga kujya muri New York gusaba Loni guha u Rwanda ubwigenge. Ubwo yari ari muri Usumbura yahinduriye umuganga wari usanzwe amuvura amutera urushinge mbere y'uko agenda. Agisohoka mu biro bya muganga yikubise hasi. Twumvise ko urupfu rwe rwabaye impanuka, ariko mukuru wanjye ntiyari arwaye kandi nta n'isuzuma ry'umurambo ryakozwe. Mu byatangajwe n'Ababiligi nyuma y'itanga ry'umwami Rudahigwa, havuzwe ko yaba yarasanganywe uburwayi bw'umutima cyangwa akaba yaraviriye imbere mu mutwe. Mu Banyarwanda bo byatangiye guhiswa ko umwami yaba yararuzwe n'Ababiligi cyangwa agaterwa urushinge ruri mu muti mwinshi aho kumukiza rukamubera ingusho. Dore ko uyu mwami wapimaga ibiro bigera ku 120, umuryango we wavuze ko yagiye nta n'igicurane ataka. Ababiligi bagiye birinda kuvuga kuri urwo rupfu n'abaruvuze bagahakana kugiramo uruhare. Armand van der Pros ni umucamanza w'Umubiligi wari umaze amezi make mu Rwanda ubwo umwami Rudahigwa yatangaga. Muri filime mbarankuru ya Rwanda Elle Corne yakozwe na Bart Govertz, umucamanza Armand van der Pros yavuze ko urupfu rw'umwami Rudahigwa ari rusanzwe naho ruhuriye n'Ububiligi. Yagize ati tuzi ko yari arwaye, yari yaragiye kureba muganga kuko yumvaga atameze neza. Ntabwo yari akiri muto ku buryo gupfa kwe byafatwa nk'ibidasanzwe. Yafashe imiti ye yakererewe n'iyo ntandaro y'urupfu rwe, mu yandi magambo n'urupfu rusanzwe. Ababiligi nabo nibahakana ko umwami Rudahigwa yaba yaratewe penicilline, ubusanzwe ikoreshwa mu gufasha umubiri kuba ku bwirinzi buhangana n'udukoko bakteri. Twifashishije urubuga Medline Pulse, umuntu watewe penicilline ashobora kugwa igihumure iyo yatewe uwo muti ku bwinshi bidahuye n'ubuzima bwe, kubera ko aho ku muti biba byabaye uburozi mu gihe watewe uwo muti adatabaye vuba ashobora gukuriza mu rupfu. Kuki Abanyarwanda bashimagira ko yishwe n'Ababiligi? Umwami Rudahigwa yishwe afite urugendo rwo kujya gusaba ubwigenge muri Loni. Yifuzaga ko u Rwanda rwahabwa ubwigenge, Ababiligi bakagenda bagiye. Mu 1956 umwami Mutara yandikiye umuryango w'abibumbye usaba kwirukana Ababiligi, u Rwanda rugahabwa ubwigenge. Yongeye kubisaba mu ntangiriro z'1959, ndetse kuri iyi nshuro ho asaba ko Loni itanga umunsi w'inyirizina y'igihugu gizaherwa ubwigenge. Bishoboka ko Ababiligi batari biteguye gutanga igihugu bari bamaze imyaka 40 bahawe, kandi bari barakajwe n'uburyo yakagamo ubwigenge kuko atifuza ko bakomeza kuhaguma. Hari n'abavuga ko Rudahigwa wishwe afite imyaka 48 yazize kwanga gusinya amasezerano yagombaga kugurisha igihugu ku bakoloni. Rudahigwa yatanze mu gihe bwa mbere mu Rwanda ari hatangiye kuvuka amashyaka arimo Aplosoma ya Joseph Habyarimana Gitera na Parimehutu ya Kayibanda Grégoire yari ashyigikiye Repubulika ari nayo nyuma yaje guhabwa ubutegetsi. Mu gushaka ubwigenge, umwami Rudahigwa yavuga ko ikibazo Abanyarwanda bafite ari Ababiligi babategeye kuko bashatse batitaye ku baturage. Mu gihe Kayibanda na Gitera bo bavuga ko ikibazo kiri mu Rwanda atari Ababiligi ahubwo ari Abatutsi bikuye ubukungu bw'igihugu. Abashinja Ububiligi kuba inyuma y'urupfu rwa Rudahigwa banabirebera ku buryo guverineri wa Rwanda Urundi Jean Paul Haloi
witabiriye umuhango wo gutabariza Rudahigwa yarakajwe no kubona biru batangaje uzamusimbura mu gihe we yifuzaga ko babanza kubiganiraho. Umubiriye Armar van der Pras yagize ati: Haro yemeye ko bashyiraho undi mwami ariko avuga ko ibyakozwe ari nka kudeta. Colonel Guy Rogis wari rezida asanzwe mu Rwanda mu gitabo cye Mission tu Rwanda yanditse nyuma yo kuganira na Musenyeri Andre Porte wayoboraga diocese ya Kabgayi na Gregoire Kayibanda ku kibazo cy'abahutu n'abatutsi ngo yahise yumva neza uburyo abahutu baryamiwe maze yiyemeza kubarenganura mu buryo bwose bushoboka. Ku wa kabiri tariki ya 28 Nyakanga 1958 nibwo ibihumbi by'abanyarwanda byateraniye mwima muri Nyanza mu muhango wo gutabariza umwami wabo Mutara wa kabiri Rudahigwa.